Twongeye kubasuhuza, twongera nanone kubaha ikaze mu biganiro byacu kuri cano yacu. Twizeye ko rwose bikomeje kubaryohera abaduhamagara, rwose tukomeje kubashimira. Twongera kwibutsa ko mugomba kubanza gukanda subscribe hasi, mugakanda likes, mukakomentinga, ndetse mukibuka no gukanda kuri kaka zogera kamatwa abiri kugira ngo mujye mukomeza kubona ibiganiro byiza byacu tubagezeho. Mwaramutse Serge. Kamere cyane. Namahoro. Turaburanye. Twari tuburanye ariko. Yaraciye iminsi. Ariko bose ni numva na amahoro masa. Ya, tuguhaye ikaze nanone. Abantu bacu bose badukurikira twari tubakumbuye. Tubakumbuye kandi turagira ngo ndagira ngo ngiye mfata umwanya by'umwihariko. Nanashimire abantu rwose baduhamagara bakatubwiye bati Digital Wealth Rwanda mwarakoze cyane kugira icyo gitekerezo cyo gufasha abantu kugira ubundi bumenyi. Gatuma biteza imbere ngo sinakibagirwa abantu baduhamagara barimo bo hari nka Bosco mu Bushinwa, hari Toyo turi muri Canada, hari nabandi bari mu Bubiligi. Urani bwo naje kubona yuko mu byukuri n'isi tuba turimo kubwira kuko abantu bumva ururimi bari hirya na hino ku isi. Hari n'umwongereza ujye umpamagara wita Emi rwose nawe reka tumusuhuze cyane cyane rwose. Ya kandi amasomo ari kuyabyaza umusaruro. Wow. Reka mbonereho no gushimira cyane Juliet ndetse na Claire bafite channel nziza yitwa TBT Rwanda. Rwose nabo batugiriye neza kuko hari ikiganiro duherutse gukorana kiba cyiza abantu baracyishimira. Kandi nabo aho bari ndabizi bari mu kazi kose. Ndabashubuje cyane rwose kandi tubifuriza TBT Rwanda, namwe turabataje cyane umugisha w'Imana. Yes. Numva twakinjira mu kazi nyirizina Sama akagitangira agira ibyo dusangiza. Urakoze cyane. Ni byiza rwose ubu turi mu bintu bijyanye na pratique noneho nubwo tutaraza kubereka pratique kuko pratique zikorerwa muri amashuri handi tubarangira kugira ngo bajye kwiga. Tuzajya tugerageza kubereka bike muri byo ubundi batuhamagare nk'uko abandi babikora, batwandikire, bakomentinge kugira ngo tubone ko babikeneye ubundi tubereke aho bagomba no kubikura. Sibyo se buriya? Wenda naguciye mu ijambo. Hari abantu bampaye igitekerezo numva ni cyiza kandi n'ukuri turaza kukiganiraho tuzanakinoza. Tukwiye gushyiraho ishuri tukagira ahantu runaka hanini twigishiriza uyu mwuga. Yaba ari cyane cyane wa forex trading kubera yuko biragaragara yuko wafasha abantu benshi kandi iyi nyota dufite yo gukorera aya mafaranga ari muri uyu mwuga hari n'abantu benshi bayifite uburyo twaba dufashije benshi kandi dufatanyije twasanze ko harimo triyari eshanu z'amadolari. Ubwo rero za buri munsi amasaha 20 amafaranga ni menshi mu masaha 24 buri wese yajya akuramo ayo ashoboye akarangira twese tunezerewe. Icyo gitekerezo rwose turakizirikanye kandi ishuri tugomba kuzarishyiraho. Mu myuga rero mu bushize twabonye ko mu bucuruzi buri gukorerwa kuri internet muri iyi minsi harimo crypto trading, harimo forex trading, ariko benshi cyane abahamagara usanga bari interested cyane muri forex trading. Ariyo mpamvu ikiganiro cy'uyu munsi nanone tugiye kongera kuyivugaho tureba bimwe muri mu byo umuntu ashobora kwifashisha kugira ngo ayibyaze umusaruro n'ubutaha tuzakomeza tugenda tujya no ku bindi biganiro bigiye bitandukanye. Tubashishikariza ko bakomeza kudukurikira guhera ku kiganiro cya mbere uzageza ku cyanyuma sinzi igihe kizazira ariko bakomeza kugenda ntihagire ikibacika muri abantu bizere ko twe dufite consistency muri aka kazi. Byanze bikunze amakuru meza azajya bageraho kandi bazajya basanga atandukanye nayo ubushize kandi yabazanira umusaruro. Ubushize rero twabonye bimwe muri forex trading umutumirwa wacu yatubwiye amafaranga umuntu make ashobora kwinjiza ashobora kwinjiriraho icyo aba bloka ari cyo ese hot forex mu Rwanda cyangwa no muri Afrika aho igeze. Ibyo byose yari yagerageje kuduciramo ubushize ariko turagira ngo noneho muri uyu munsi twinjiremo deep noneho n'abadukurikiye bagire amakuru make bagenda bamenyamo bashobora no kubyaza umusaruro.
ubushize rero twari twabonye icyo aba block ari cyo ariko nanone twari twanababwiye ko ibi bintu tabikora utabyize twongere tubishimangireho tubishingeho agati ibintu ni ibintu umuntu yiga yamara no kubyiga agakora ibyo yiza ariko afite n'ama mentors uze ku icyo kintu kukibukuraza kukibabwiraho kugira ngo bamenye ko ya utakora ibintu udafite aba mentor udafite ahukura amakuru amakuru naya mbere icya mbere ni iki na makuru so uyu munsi rero ndaza kubabwira ngiye ku kintu kijyanye n'umu blocker nabahitiyemo kubabwira uyu munsi hari aba blocker benshi batandukanye ariko twabonye ibintu byiza umuntu agomba kugenderaho kugira ngo ahitemo umu blocker ibyo gushize twabivuzeho n'uyu munsi turongera tubisubiremo kugira ngo abantu bakore ibyo bazi uyu munsi ndaza kubabwira yo kuri Hot Forex Hot Forex ni umwe mu ba blocker bakorera hano muri Afrika kandi bafite n'ibyangombwa bishobora kugufasha aho waba uri hose kuba wagira gute wakorera amafaranga kandi ayukoreye ukanayabikuza igihe cyose ubikenereye amasaha 28 iminsi itanu wenda nakurogoye sama abantu batabyumva ukundi kuntu ntekereza ko Hot Forex shobora kuba ari na international ari duke nasomyeho uburyo umugabane wose waba uriho ku isi yaba muri Amerika muri Canada wumve ko atari Afurika gusa ifite n'ibihembo byinshi bitandukanye ntabwo ari muri Afurika gusa ngiye kuko ndi muri Afurika ubu ngubu ndi kubarekomanda bitewe ni international ntabwo wenda ba bantu twasubujeho muri mu Bwongereza bari muri Canada bari mu Bushinwa bataza kugira ngo wenda ntabwo biyumvamo ni international ariko noneho nibyiyongereyeho ifite n'ibyangombwa by'uko igirire registered mu bihugu bimwe na bimwe bya Afurika kandi bitikoraho reka tubivuge gutyo so umuntu bloka mwiza umubloko gufasha kwinjira mu isoko rya forex trading twabonye ko nk'umuntu individually ntabwo ushobora weho kwinjiza ku isoko ahubwo ushaka umubloka ugufasha kwinjira muri rya soko ibyo ubushize twarabibonye tubona ko cyera isoko ryari rya za guverinoma institution zikomeye zifite amafaranga menshi dore ko forex yatangiye kera cyane muri za 60 mu 1960 iyo nibwo forex yatangiye ariko none itangira ari ibigo bikomeye cyane byinshi ibigo bitandukanye bikomeye ariko bifite amafaranga menshi ku buryo ngewe nka individual nashobora gufata amadolari yanjye ijana 50 make ngo mvuge ngo ngiye ku isoko ibyo ntibyabagaho hajyagaho abantu bafite za triyari z'amadolari ariko nyuma baza ku improving baravuga bati dukeneye n'aba retailer aba trader batoya ku buryo na ushobora kujya ku isoko ukaba wagira gute wakorayo ayo madolari 10, 20 ijana se 1000 se bitewe n'uko ubushobozi bwawe winjiranye mu isoko bungana so niyo mpamvu rero hajeho n'aba trader dufite nk'iyi Hot Forex dufite za Templar dufite ingero nyinshi cyane ariko uyu munsi reka tuvuge twibande kuri Hot Forex Hot Forex rero ni umubloka mwiza umwe ushobora no kukwemerera ko udepoza amadolari 5 urumva amadolari 5 niba ushobora gufata igishoro cy'amadolari 5 tureka ninjire muri Forex icyo gihe nta ni ibintu byoroshye cyane. Oya n'abantu batwumva numva biraboroheye kubyumva. Ugiye no gushora ahantu runaka ukakira munsi y'amadolari 5. Sinzi icyo ubutegereje kizava mu kuntu cyaba kingana. Ya, urumva ko nta. Ni macye ashoboka. Ni macye ashoboka. Urumva amadolari 5 niba wayatangiraho 10, 100, 100, 1000. Ayo ufite yose ushobora kwinjira ku isoko bigakunda. Ni umubloka mwiza ushobora kwemerera ko ukoresha za Visa card kwishyura udepoza funds zawe kuri account yawe. Numva? Mu gihe umuntu yifitiye Mastercard, mu gihe umuntu yifitiye Visa card ye iri international ashobora kuyikoresha accredita konti ye. Numva? Ni ibintu byiza kuba wafata amafaranga direct uyavanye nko ku mabanki ukaba wadepoza kuri account yawe kugira ngo utangire trading. Urumva ibyo biri mu byiza. Ikindi nanone yemera kuba yemera cryptocurrencies. N'ama crypto aremewe rwose kuba ufite amadolari yawe ari digitale wifitiye. Sinzi niba ari ko birimo guhura na domaine mbamo. Nimo numva birimo kuba byiza rwose. Kubera ko ubushize twabigishe no kuri crypto trading ubazi ufite notion kuri crypto gato nubwo wenda tutarayijyamo deep ngo naho tubereke umugati uva mu buryo ari munini ariko batuzabikora nabyo tuzabikora kandi bashonje bahishiwe burya ubwo umuntu yadepoza rero akoresheje crypto ngizo za ariko ntekereza ko ubanza ari za zindi zibanze zibanziriza izindi birashoboka
Burya tugira muri crypto tugira nk'icyita rusange reka bari ko bivuga. Aho umuntu niba afite na crypto yagiye kuyishyira kuri exchange hari izindi zibanze abagomba gushyiraho icyo bita pay zayo kugira ngo abantu bayisangemo. So you ufite Bitcoin, you ufite Ethereum, you ufite Litecoin, you ufite Ripple, ayo ma crypto atikora. Ushobora kugira gute ushobora kudepoza kuri ya konti yawe ya Hot Forex ugatangira gutradinga forex yawe. Urumva noneho tuvuye mu makripto tuje mu gutradinga amafaranga bisanzwe. Urumva diriri hagati aho ngaho ukuntu iryoshye cyane. Urumva ko rero ni ibintu byiza kandi Hot Forex ifite bituma isa naho igenda irusha izindi abandi ba blockers. Kandi nanone ni umu blocker umwe ugiye afite ibikombe bire international. Yagiye atsindira ibikombe biri international byinshi bishoboka mu bintu bijyanye na forex trading, mu bintu bijyanye na assets trading. Kuko buriya iyo tuvuze forex trading hari igihe usanga nk'uwo mu broker noneho afitemo na commodities, afite n'ibindi yemera gutradinga, ngizo za gold, ngizo za petrol, ngizo za gas, ibi ama assets atandukanye nayo ukaba ushobora kuyatradinga uciye kuri platform ye. Ikindi nanone nka Hot Forex ifite cyihariye nababwiye ko muri Afrika ifite ahantu igiye registered, ifite na physical offices. Nababwira nko mu birwa bya Maurice, sibyo? Registered, ifite license zo gukora ibi bintu. Muri South Africa, muri Johannesburg, ifiteyo license yemerewe gukora nk'izindi institutions zose, sibyo? Urumva ni bloka mu byukuri ntago ari bamande twumva ngo bari mu kirere gusa kwa ugasanga umuntu ngo umusanga online ntahandi hantu ushobora kumusanga. Ushobora no kugenda umusanga ahantu aho bafite abazakurikira amakuru hari na za address, umuntu ashobora no kuba address ku buryo ushobora kugenda bivuye mu kirere gusa ahubwo ukagenda ukanamwa accessinga physically. So harimo n'ibindi bintu byinshi umuntu agenda ku buryo ushobora no kuhitamo Hot Forex guhera 2010 iri gukora. Urumva nk'aka kanya imaze imyaka 10 yindi ya experience. Kandi nujya no kuri Forex Review uzasanga amakuru bayivugaho rwose. Ni umubroka ufite reputation kandi nacyo kiri mu byo twavuzemo ubushize kuko umuntu reputation ye ugomba kuyireberaho ujya kumuhitamo. Niba umubroka ari regulated au niveau international, reba nk'uyu nguyu we hari ahantu asemye ngo amaze kubona ama awards arenga 35 kuzamura muri iyo myaka 10. Urumva rero ntakubisa. Ntako bisa rwose. Kandi nanone ikindi kintu umuntu yakongeraho mu kanya twababwiye ko ushobora gukora withdraw yawe amasaha 24 yose baba bari online. Ni ukuvuga ngo service support yawe 24 ku minsi 5 kuko ubundi trading ikorwa mu minsi 5 hakajyamo ikiruhuko cya weekend. Ubwo n'abadukurikirana bamenye igihe bagomba kujya batradinga. Ni guhera ku wa mbere kugeza kugeza ku wa gatanu. Ni ukuvuga ngo ni amasaha 24 iminsi 5 yose support uyibona uko bikwiye amasaha 24 yose. Ibyo rero biba mu bintu byiza umuntu agenderaho ajya guhitamo mu bloke agiye gukorana nayo. Ubwo rero ibyo ni bimwe mu byiza turakomeza tugende tubabwira n'ibindi, ariko nshobora kuguha umwanya ukababwira. Hari ibyo nabateganyirije rwose. Hari donc session cyangwa se ushaka kwinjira mu isoko, hari amasoko atandukanye nagira ngo ngireho abantu bose banayamenye. Hari isoko rya Sydney. Isoko rya Sydney ritangira saa 2 za mu gitondo hano mu Rwanda, rikarangira saa 11 za nimugoroba ku masaha yacu hano mu Rwanda. Iyo ni isoko ntaguciye mu ijambo. Iryo soko ushobora kuribona uciye muri Hot Forex, wenda urugero cyane. Ni ukuvuga ngo Hot Forex yo ni platform dukoreraho akazi ka forex trading. Ariko ugomba kumenya ngo ese ku ruhando mpuzamahanga ko bimeze bite, abantu barimo gukora uyu mwuga amasaha yawo ameze gute, ese iri soko niryo rishyushye pa raporo y'andi masoko bitewe n'amasaha yinjira mu kazi ryari. Aha niyo mpamvu iyi sesiyo ndimo kubabwira ari ngombwa yuko abantu bamenya ko zibaho. Kandi ndaza kubabwira no muri iyi sesiyo izo wakwitabira cyane bitewe n'amasaha n'umusaruro ukwiye gukuramo. Yes. Iryo rya Sydney rero ni ritangira saa 2 za mu gitondo kugera saa 11. Irindi hari irya Tokyo ritangira saa 10 n'ebyiri za nimugoroba, rikarangira saa 9 z'ijoro.
urumva iryo ngiryo rishobora kugonga abantu biwacu cyane ariko mu bindi bihugu ubwo bamwe barimo bariyumva bitewe n'amasaha yabo yes isoko rero rikomeye cyane rubamo n'amafaranga menshi isoko rya London isoko rya London ritangira saa 2 mu gitondo zo mu Rwanda rikagira saa 10 z'umugoroba mu Rwanda iryo soko ni isoko riba ririmo akazi kenshi wenda turaza kundaza kubikomozaho ariko ni rya soko wajyamo ukabuzi neza yuko niba wumva aka kazi ka forex uri bukuremo amafaranga menshi par rapport yandi masoko bitewe n'iki niho hacamo ibyo bita pips nyinshi ubwo nayo tuzagira igihe cyo kuzisobanura abantu hari irindi soko rya New York naryo ritangira saa 8 z'ijoro ikarangira saa 5 z'igitondo urumva nk'iryo ngiryo hani wacu ntibyaba byoroshye ariko bitewe no mu bindi bihugu bitandukanye bo byaboroheye ayo ni amasoko atandukanye hanyuma hari n'ibindi bintu nayo nabashakashakiye byafasha umuntu mbere yuko yinjira mu isoko hari ibintu nka bitandatu samu rwose ibintu ngiye kubibwira abantu banabyumve muri domaine turimo ntago ari ugupfa kwinjiramo yagize neza Samuel amubwirira abantu yuko bagomba kubanza bakiga wenda ndaza no kubabwira ahantu dufatanyije ndaza kubabwira ahantu bagomba kwigira mbere yo kuvuga ngo ufashe umwanzuro kuza muri isoko icya mbere ugomba guhitamo style utradingiramo urajya muri style yi donc hari abantu baza mu isoko bavuga ati ngewe nzajya kugira ngo ngire icyo mvanamo ndashaka kuba uwo bita umuscrapper abantu bita ba scrapper ngo ni abantu ba trading cyangwa se bacuruza hagati y'umunota umwe n'iminota itanu akabakuye maya abo bantu baba bari rapide biteye ubwoba aho hantu ntihasaba network iri nka 5G ahari ni ukuvuga ngo kugira ngo wiyemeze kuba umuscrapper ugomba kuba ufite network ihagije imeze neza rwose kandi ukaba uri wa muntu uzi gukoresha igihe neza ibintu byose iri rapide donc wabara banjuriga nkuko Samuel yabitubwiye uyemeje kujya tradinga mu gihe cy'iminota mikeya ariko ufite connection ihagije kandi nawe uri izi kuri rapide mu gukrika n'iki donc mu gukora akazi vubaho abo niyo aha niyo ushobora guhitamo kavuga kuti ngende umuscrapper hari abantu bakora akazi ka trading ari aba scrapper gusa batajya ba trading isaha yose rekare kutayi bakoza rwose iminota baba barangije akazi kawe amafaranga yavanyemo urumva akajya yinjira mu isoko akayimara iminota mike yakahita ajya murinda akongera akajya murinda gutyo gutyo ubwo icyo nshaka kuvuga ni ukujya ku mapayers atandukanye a trading ubwoko bw'amafaranga butandukanye ya ubwo ni umuscrapper hari yindi style umuntu ashobora gutradingiramo uwo bita day trader day trader ni wa muntu uhitamo gutrading umunsi wose akavuga ati ngiye wiri soko ndigiyemo kuva ya masaha batubwiye ritangirira wenda nk'iryaranda ritangira saa 2 za mu gitondo akaryinjiramo icyo gihe avuga ati ndaza kurisohokamo n'ubundi saa 10 rirangiye uwo nguwo nyine ni umuntu trading umunsi wose hari abandi bantu bita abaswing abaswing ni abantu ba trading icyumweru umuntu akavuga ngo ninjiye mu isoko ku wa mbere muzarivamo ku wa gatanu hari abantu nabo bameze batyo mva avuga ati ngiye isoko nari kore ya narize ndareba nkasanga movement yari giteye gutya akaryinjiramo akemera akagira patience y'icyo gihe cy'iminsi 5 yose akiririmo noneho no guhitamo style rero ukoreramo yakorohera bitewe n'imiterere yawe hari abantu bihuta muri bo batajye bakunda ibintu bisaba patience uwo namwifuriza ko yita ku bintu byo scrapping trading mu minota mikeya ikindi kintu cyakabiri samu nabwira abantu ese ni hehe nakwinjirira mu isoko cyo nacyo ni ikindi kintu kitoroshye ni hehe nakwinjirira mu isoko hari ibintu samu twize hari ibintu nibo byibuka twize bavuga ngo support na resistance yes sibyo ndabyibo no kuvuga ngo isoko turyita isoko kuko ririmo abaguzi n'abagurisha sibyo samu nabandi batwumve kuko ririmo abaguzi n'abagurisha niyo mpamvu baryita isoko ubwo rero winjira mu isoko ugura cyangwa kwinjira mu isoko ugurisha ubwo rero ni ukumenya ngo ndaryinjiramo niba we uvuze uti ngewe ninjiriye kuri hasi kuri support ubwo ni ukuvuga ngo uba ushaka kwinjira nk'umuntu w'umubaya urumva
uri buzamukane n'isoko. Yes. Avuga kuti ngiye nzajya ninjira mu isoko gusa ruko riri hasi hasi kuri support. Nzamukane naryo ayo mafaranga yose ko rizamuka nange nyarye. Yes. Urumva? Hari n'undi uvuga kuti ngiyewe nkunda kwinjira mu isoko ari uko riri hejuru kuri plafond abita kuri resistance. Yes. Ubwo ni ukuvuga bene uwo nguwo amanukana n'isoko aselinga rwose uko rigurisha akamanukana naryo. Harimo abantu bispecialize rwose akavuga ati ngewe nkunda amasoko aselinga. Nabyo nabyo narabisomyeho abandi bakundwa bakunda amasoko arimo yo action ya buy. Ariko harimo n'umuntu uhitamo akavuga ati ngewe igihe kiza cyo kwinjira mu isoko ni igihe riri hasi nkazamukana naryo cyangwa se riri hejuru nkamanukana naryo nange ngurisha. Iyo ni ingingo ya kabiri. Noneho ikintu kigora abantu rero sawa kumenya igihe usohokera mu isoko. Urumva biragoye icyo kintu nabyo ntago byorohera abantu. Urumva kwinjira mu isoko ni kimwe hari nubwo ugera mukabona urimo urayabona rwose ugakomeza kuryoherwa ariko ikintu kigora abantu urumva hari umuntu wenda washoye ijana sawa sibyo umunsi winjije 30 ariko ntunyurwe. Uvuga uti reka niba 30 ashoboka ndabona na 80 urumva ugatangira gushyiraho za zirenze ugatangira kongera ama pips wagombaga kubona urumva ukazamura take profit. Take profit wenda nsobanurira abantu n'ahantu umuntu afatira inyungu. Yes. Ukayitangira kuyizamura niba wenda isoko ryazamukaga uti nyarye yose ibyo biteye ubwo warubwo wongeraho uruvuga ugiye kurya menshi isoko rigahita riguhindukirana umva n'utwo witaga 30 bigahita bibindi bindi. Ubwo rero wese nta kuntu wagabanyiza risk nyine ugahita ushyiraho stop loss ku buryo ugenda nawe. Aha urakoze cyane gukomoza kuri icyo kintu. Ni ukuvuga ngo niba tuvuze ngo isoko rirazamuka ni ukugura ukazamukana naryo ukunguka ni byiza ariko isoko ntabwo rigenda mu murongo ugororotse rizamuka cyangwa ngo rigende mu murongo ugororotse rimanuka ugomba gushyiraho ikintu bita stop loss. Icyo stop loss ni ngomba ukavuga uti niba rizamuka basi mpumba amadolari 3 gusa cyangwa 5 niba wenda wayirengeye kuko ntiyo ntabwo ari wa murongo ugororotse kuko rirazamuka hazamo utuntu igenda ryihinahina rizamuka ryihinahinamo. Yes, niba rinamanuka nabyo ni uko iyo stop loss ni ngombwa ariko iyo navugaga hari ukuntu umuntu nyine agenda yiyongeza ati 30 ndayariye 50 ndabwo nayo ndayarya ikaza kurangira wenda saa mushobora no guhaguruka rega none se wahora ku mashini hari nubwo wigeza mu gahaguruka akajya kwitaba umuntu wajya kwitaba wagaruka ugasanga tayari isoko ryaguhindukiranye wenda stop loss yawe ntiwayihinduye kandi isoko ryazamutse ryageze kuri wenda byari buy urumva byamanuka rero udahari gutyo nyine wari wanze kuvamo mvaga itabura rimeje none ukaba banarira. Aha niyo mpamvu where will I exit the market nicyo ndimo cya gatatu nicyo ndiho ni ryari nsohoka mu isoko ubundi ukwiye kugira intego y'umunsi urumva sam abantu babyumva bavuga uti iri jana uyu munsi ninkoreramo 30 arabarayo nyurwe usohoke ibyo bivuga rwose abantu babyumve sibyo niba wihaye intego y'umunsi kuvuga ngo urashaka gufata y'umurengera biri mu bintu bishobora kukuzanira izindi mbogamizi. Aha icya kane ugomba kumenya mbere yo kwinjira mu isoko what is my risk what is my reward sibyo mu by'ukuri iri soko ngiyemo nemera kuba nahomba ngahe kuko nacyo kirimo ntabwo tukirengagiza rwose batagira ngo turababwira icyiza gusa sibyo byibura se reward yanjye ndashaka mangahe ni ahandi tuvuga ya target sibyo na ya stop loss yawe nyamuneka ukayishyira hafi niba ufite igishoro gitoya kugira ngo isoko niba ari guhindukiranye muri sansi utari urimo udahomba menshi bagufasha ku closing hakiri kare udahomba menshi ikindi cya gatanu how much capital am I willing to risk mu by'ukuri aya mafaranga umuntu atradinze ashyira mu isoko rwose tugira abantu inama samu urumva ntabwo ari ya mafaranga wari buguriremo ibyo bya wari buguriremo ibyo by'abantu ni ya mafaranga n'ubundi none se ubundi ubu amafaranga wari bufata ukajyana mu Bushinwa kurangura ntekereza ko atari ya mafaranga yo guhahisha mu rugo
amafaranga nubundi washyize ku Rwanda uvuga uti nzayajyana mu Bushinwa ndangura inkweto nze ncuruze rero nahantu niko bimeze kapitali ni amafaranga washyize ku Rwanda ukavuga uti nyageneye business sibyo ku buryo niba wenda yari ijana cyangwa se yari miliyoni imwe wayishyiramo wenda uyu munsi wakora akazi ukabona wenda hahombyeho 50 ntibite bigutera kwiyeba cyangwa ngo ugire frustration n'iki wumve ko wayageneye business ariko target ubundi bavuga ko muri forex trading urumva sama target ubundi ugomba kuwiha iyi cyumweru bose byiza kwiha target y'umunsi kuko iminsi ngo ntabwo isa hari umunsi ugera ntiwinjiye no mu isoko kandi bajya bavuga ngo nanone ngo we trade when there is an opportunity we don't trade every day aha mani go mugisha rwose nuko uvuga ngo ntabwo iminsi yose ukora trading hari igihe uza ukurikije analyze wakoze warezo urihagaze ubwo nturyinjiremo umunsi nuko iyo mpamvu umusaruro w'umuntu awurebera mu gihe byibura cy'icyumwe ukavuga uti ijana ryanje ndi byajirindi ijana cyangwa se nkuyemo senkane ntacyo ngo ngo muvi yose ntekereza wabukora kingenzi nuko hari ikivamo kandi kiri positive ikindi cyagatanatu batugiraho inama abahanga baravuga ngo do I have a higher level of conviction ese buri wa muntu wakemera yuko n'igihombo kibaho samu hari abantu bafata umwanzuro wo kuza muri business urumva akaba afite igishoro cye nk'icya 500 yatangira business urabizi igitanya ntago ihita yunguka kenshi experience bari nkeya utaramenya n'ibintu n'amabanga yimbitse ya 500 yiwenda yashyira mu kintu yabona atangiye gusigara na 220 uvuga ati ibi bintu ntabwo ari byo ngenda akurumva akabagiye kwiretira wa muntu wemera n'igihombo gito yako cyabaho urumva ariko akarenza agakomeza akagira uko kwihangana agakomeza mu kazi ariko mu buryo bwagutse iyi forex trading ibamo amafaranga menshi ibamo amafaranga ntabwo ari ugukorera guhomba ni ugukorera kunguka wenda saa mugiye nkwaye nk'urugero sibyo wowe urabizi turimo turiga muri no minsi rwose ngiye nakoraga forex trading iki cyumweru tumaze rero nashoye ijana ryanjye ku wa mbere ubu uyu munsi nako nimugoroba kwa kane nari maze kuri kuba kabiri urumva birimo biraza birimo biraza ubwo ni ukuvuga ngo niba ari n'uwa 500 akaba amaze kuyakuba kabiri donc bitewe n'igishoro cyawe n'iki ariko aho tugana haragutse bikomeye kurusha aho turimo haragutse ariyo mpamvu umuntu anagira inama yo gukomeza kujya badukurikira aho bishoboka byose niba ari imbuga zawe za Instagram niba ari ukugukurikira ku mastati yawe burya hari n'amabanga acaho umuntu atahita abona umva bikomeye nuko twabwiye n'abantu yuko tugiye gushyiraho ishuri samu kandi dufatanyije nzi ko tuzabishobora ya tuzabikora abantu badukurikirana ku mastati bajya babona ibindi umuntu agapostingayo wenda se ayo umuntu ashobora kuba yakoreye akareba uko byagenze burya biranamwinteresa akanamenya ko hari n'amafaranga akorwa hari n'amafaranga udashobora no kwerekana public wenda bitewe n'impamvu z'umutekano ariko burya unatubereho next turavuze uti mu cyumweru nshoboye kudaboringa amafaranga na yanjye nagize nte nashoye sibyo bivuze ngo rero iyo wakurikije inama abantu umumenta yakugiriye ari byo ngiye kumukanya kukureka tubwiraho ushobora gukorera amafaranga bisaba iki bisaba kuba ufite aho ukura amakuru irya mbere ni amakuru twayibonye nyuma y'uko wize ukinjira mu isoko neza hari n'uburyo ugomba kujya ubonamo amakuru ya buri munsi ese ibyo bintu wabitubwira he saa murakoze cyane ni ukuvuga ngo twagiriwe ubuntu bwo kubona sisiteme rero saa iyo sisiteme ni sisiteme nziza kandi iri interinasiyonari ifasha umuntu kubona ibyo bita trade alerts ni ibimenyetso bifasha umuntu kwinjira mu isoko urabona iyi domaine harimo abantu benshi bashyashya bifuza kuyimenya ariko akavuga ati se ndize muri teori ndabyumva nangishije muri pratique ariko se kwiyangaje ngiye nk'umuntu ngo niyinjize mu isoko hano rero ikiza cyaho muri iyo sisiteme bakwereka uburyo uri bwinjire mu isoko sawa bakakubwira bati amapayers tuzi ni menshi abaho hari euro USD hari hari byo bita major wenda turaza kuba abantu bavuga bareberaho hari byo bita zo bita major currencies hari zo bita minor currencies hari donc ziri mu ngero zitandukanye ariko iyo ugiye ku isoko ubundi ugezeho usanga hari amafaranga menshi amapayers menshi yo gutrading ariko kumenya iryo uhitamo
abantu benshi cyane cyane abatangiza ibyaba bene ibogamize iyo platform rero kiza cyayo ifasha abantu kumenya payers uhitamo ni iyi yego ese ni nihitamo ndinjira mu isoko ngura cyangwa ngurisha ese inyungu yanjye naba nyifatiye hehe je ni bintu byiza cyane izo nizo bita alerts eh nizo trade alerts trade alerts za buri munsi ikindi kiza kirimo urumva aho ni nko kugutinyura ngo ugere mu isoko ugire icyo wanavanamo ariko muri trading rero sam twarabyizura byibuka 80% ni psychology urumva imitekerereze y'abantu 20% na analysis urumva technical analysis is occupying 20% gusa yeah bishatse kuvuga ngo ni kwa ya patience iri muri wowe donc imyitwarire y'umuntu nayo irakonta cyane kugira ngo abe successful muri uyu mwuga na kwa kudashaka inyungu z'umurengera twabivuze ni iki byose ubwo rero iyo platform ikiza kirimo wenda sabo abantu bazagunyinde bazatureba tubabwire neza abantu batajya bareba muri comments ngo barebe muri description nimero ubwo Serge araza no kuvuga ize turazivuga zose kugira hari abantu nabonye atajya agira ate ajya mu mwanya wo gusoma description kugira ngo abone nimero zirimo ya rero naho twabashyira izindi details zabo baraza kudufasha bazishyire no muri hasi kugira ngo abantu bajye bazibona no mu kiganiro. Aha, nkomeje rero kuri iyo platform ikiza kiriho nanone. Umuntu bamuhaza are za trade alerts arimo no kwiga. Yes. Arimo no kwiga. Tekereza yuko iyo platform ushobora kwigiraho forex trading turimo kubwira abantu ukayigiraho crypto trading ayo harimo abantu bayikunda cyane. Yego. Bu trading ibyo bita ama commodities, ama indices n'ama stock. Ibyo byose birimo. Urimo kubyumva? Yes. Ubwo rero ngo abantu ngo icyo nababwira nuko ni platform twabonye ire international nziza cyane yes wenda tuza ngo bazatuhamagara tubabwireho cyangwa se tuzayibabwiraho mu buryo burambuye mu minsi iri imbere ariko iyo wayigezemo nange ndimo turimo turiga ubonamo nko muri forex turimo utangira kuri forex introduction baguha rwose introduction niba bakubwira forex ni iki ni foreign exchange urumva ariko twaje gusanga na forex burya abantu bose ngo barayikora burya sapa ngo buri yuvuya hano ngo ukajya muri Tanzania ngo kongera ukagaruka ukoze forex trading ubuyikoze kubera ko ngo yuvuya hano ujyanye amanyarwanda uragenda ugahindura amafaranga akira gihugu urumva noneho wagera ugukora activities kujyanye noneho ukajya guhindukira amafaranga yabo urayabasigira ukagarukana yawo ukongera ukavundisha urumva ngo icyo kintu ubukoze mu nacyo ni forex trade ikiza cyongereho nuko hano biba noneho online ukaba wabya accessing aho waba uri hose online atari amafaranga afatika gusa turi gukoresha ubwo rero ahantu nababwiraga iyo platform twigiraho baduhamye ibyo bita forex introduction terminologies terime zikoreshwamo industry iteye gute forex trading basics urumva bumenyi bw'ibanze ukaza kugeraho rwose ukaba umuntu uri ku rundi rwego muri ako kazi ibintu uyu mwuga wa forex trading ntabwo ari abantu gusa ku men individu buri cyabava ukora reka da tubwire rero burya naje gusanga abantu se bazikora buri cyane bikomeye no kuvuga ngo amabanki akora forex trading mu buryo bukomeye buriya baba bafite ba trader babo ba traders babo aho numvise usanga ngo bafite aba babyita ngo ni aba treasurer bongera ubukungu bongera amafaranga umutungo wa banka biciye muri trading umva no kuvuga ngo muri uno mwuga urimo ama banke niyo nafite ki nuze percentage nini harimo n'izindi corporations za ama company akomeye yes ibigo byinshi bikomeye cyangwa se n'umwuga witabirwa mu buryo bumwe cyangwa ubundi mu buryo kandi ugagutse no kugira ngo abantu bumve yuko atari ngiyewe nawe n'abantu ku giti cyabo donc common individu bakora aka kazi gusa ahubwo hari n'ibindi bigo bikomeye bigakora kandi bikinjiza buri ya banke mu byukuri ugiye kureba ari abantu bazireba bakibwira yuko uzunguka cyane ngo mu maroni zitanga ariko ushobora gusanga ifite aba forex trader bashoboye umwuga ku buryo niba bamuha $100,000 yes ari byazi ibindi ijana mu gihe gito gishoboka urumva yo n'andi makuru ngo n'amafaranga atari ajya ahomba menshi ubwo yarangiye akazi ahomba
Ndashaka aba traders beza babyumva bakorera kasi. Umva. Ndakubwiza kwe cyuko zatubwira abantu batumva, kubwira abantu batumva bayifuza kujya muri uyu mwuga. Reka nongere mbikomozeho n'ubushize sabo twamuvuzeho. Uyu ni umwuga umuntu yakora kirangiza na segondiri. Afumva rwose ibintu bisabwa kugira ngo ukore uyu mwuga. Ni imashini yawe cyangwa telefone yawe cyangwa iPad yawe no kuba wabyize ubumenyi wabo ufashe urumva wowe ni imashini kugira ngo abantu batazabihuza n'ibindi biri hano hanze samu bitandukanye urumva birumvikana rwose kandi tubongeraho nuko niba ari na telefone yawe application urakoresha wenda tuvugurugira nka MT4 bayita MetaTrader version ya kane MetaTrader version ya gatano MT5 ni apps ntoya ntoya cyane zitagera no kuri mega 10 ku buryo umuntu arayi downloadinga akalinkinga aho wamu bloka we ubundi agatangira ikiza kandi muri ibintu abamo na za demo accounts aho ushobora gutangira wiga ibintu ukoresha amafaranga asa naho ari dummy coin dummy dollars yes ugakoresha amadolari yo kwigiraho ibintu wamara kubimenya neza wumva uwo mwuga uburyo abigana wumve uburyo ibintu biba ari byiza cyane ukabanza kwiga ugendera ukoresha amadolari atari ya yandi yawe washoye noneho wamara kumenya neza ibyo ugiyemo aho wungukira naho uhombera ukufata decision byose wamara kubimenya neza kubimasteringa ukajya mu mwuga noneho ukoresha icyo bise real accounts aho ukoresha noneho amadolari ya nyayo ya yandi uba warabonye ubanje kubira ibyuya ndakeka muzi uburyo amafaranga agoramo so hano urabanza ukiga ugakoresha ayo baguhaye yo kwigiraho ibyo byose wazabona ubishoboye akaba aribwo winjira mu isoko ujyanye ya mafaranga yawe tubibutsa nanone rero ko platform bigiraho n'iriya nabasobanuriraga natwe turimo kwigiramo platform iri international kandi nziza umuntu yakigiramo ari mu Bushinwa hari n'abantu bamaze kuduhamagara barimo bariga samu wenda nkwaye ayo makuru ndabafite nange bari no muri Belgique ubwo lo fait yuko iyo platform ari international ubwacyo kandi ifasha umuntu kwiga bikarangira yakoreye yifuza ko hari n'abandi benshi bayimenya bikarangira barimo gukora uno mwuga nk'uko natwe tuwukora so ntabwo ari ibintu bigoye rero ufite mashini yawe ufite telefone yawe ushobora kubona izo information turahari ngo tuzibahe urumva ni akazi keza kandi gashobora kungura umuntu wagakoze neza ariyo mpamvu abantu bakomeza kudukurikira bazabyungukiramo tuzabona ubutumwa mu minsi mike cyane rwose hari indi information samu wenda nagira ngo abantu bamenye hari ibintu bigera nko muri bitandatu yashakiye abantu bifasha umuntu kuba successful ari ugukora akazi ariko no kuba successful muri uyu mwuga by'umwihariko wa forex trading icya mbere abahanga muri ibi baratugira inama ngo don't panic and don't open orders without calculations urumva niba ugiye kwinjira ngo mu isoko ntugapanike urumva kandi ntugakore order cyangwa se gukora order bwo ni nko kuvuga ngo ndaguze cyangwa ndagurishije ntukabikore utakoze imibare ntukabikore utakoze imibare uvuga uti niba rino soko ryinjiyemo nkeneye kuza gukoreramo aya mafaranga angana gutya hanyuma nkarisohokamo kandi ndamutse nagize n'igihombo ngiraho nahomba yahaye make cyane 5-4 nabwo nta kibazo izo ni calculations cyane ikindi cya kabiri rero batubwira abahanga muri iyi domaine it is impossible to know anything for sure on forex urumva hano bashatse kuvuga ngo ntabwo wowe nka Sam wakontrola isoko ijana ku ijana kareka hano ubwo wamenya buri kimwe kiraza kuri korerwaho ntibibaho urumva ariko wowe nk'umuntu uravuga uti ngiye kubera ubumenyi n'isi eforo zanjye no kuba kandi ikindi ni bisaba hano kazi ni akazi gasaba kugira menta icyo kintu rwose tukibwira abantu nanjye mfite umva natwe dufite menta ufite ibyo ntabwo wakora ibintu ni wa muntu uri muri uyu mwuga ukurusha ubumenyi ufite amakuru harenze kuhawe yego afite abana amakuru arenze kuyawe kandi ubu nyine abakurusha no kwinjiza birumvira icyo cyuka cyakemera aho ugize akabazo umubaza n'iki birafasha bituma uhora uri motive utazigera ucika intege n'umunsi nawe kandi uwo muntu nawe aba afite burya menta wereka nawe afite menta wenda ikindi nabwira abantu
ikintu cyagatatu batugiraho inama abahanga baravuga ngo ngo have a humility and think over before making decisions. Vango buri decision yose giye gufata. Kubera yuko biri bugire impact ku musa ku mafaranga yawe. Mafaranga yawe. Yeah. Itekerezeho neza. Yeah. Tekerezeho neza. Yubaye byiza mubaye murimo gukorera akazi ka trading nkano wagisha ni inama bagenzi bawe. Yeah. Aho bakagira akantu bakongeraho wenda ku bitekerezo yo gufata umwanzu. Ikintu ni kiza cyane. Yeah. Kindi cyakane. Babwira umuntu kugira ngo abe successful abahanga baravuga bati be patient while trading kandi ngo ni ngombwa cyane kugira ukwihangana urumva Sam niwe ubona kugira ukwihangana reka ngubwire kukwihangana no gutura Sam winjiye mu isoko yes sibyo mu byukuri isoko ryinjiyemo ryakoraga reka tuvuge ko wenda wahisemo pair ya GBP USD sibyo cyangwa se Euro USD yes Euro yes dariko iyo peya we nacyo nabwira abantu nanone ngo niyo peya inyuramo amafaranga menshi byo bita liquidity 30% yose ariko impamvu abantu menshi babura patience ni harugo nk'iyo peya wayijya wenda irimo ku buying za wenda chat kwereka kizamu urumva yes no no yazamuka gato wenda wihaye target yo gukorera 40 mu munsi wenda igishobo cyawe ni 100% yagera hano wabona imanutse ngiye muri side tatekerezaga ugahita uvuga uti ubu ngi bise byo naje mu ugahita usoko ugahita closing isoko ugahita uva mu isoko ubwo se burumva utabuza kwihangana ubu buze kwihangana kandi mu kanya gato iraza kongera ikubura umutwe mu isaha imwe n'igice cyangwa amasaha abiri iraza kuzamuka igere n'ahandi washakaga yes abandi bayarye wowe wagize ute bavuye mu isoko urumva sa So abantu bagomba kwihangana muri uyu mwuga. Niba uyu munsi utanariye ejo ukamenya ko uzarya. Izo zose ni iyo ni patience iba mu kazi. Ukaba uzi kuri murarya nawe ariko ahugana hamutse kurushaho. Yeah. Ikindi cya gatanu batugiraho inama nk'aba traders. Ngo discipline yourself and have a trade plan. Which should not be broken. Uvuga ngo ugomba kugira discipline ukagira na trade plan uburyo gahunda yawe yo gukora aka kazi ka trading uburyo iyo gahunda igahoraho sibyo iyo blocking yego umva abantu benshi sami ikintu kitwica umuntu araza akajya mu kintu umva hashira ibyumweru bitatu bibiri haboneka ikindi ngo kirya ngo kurusha icyo akabagiye umva ikibazo Akenshi ugasanga ni n'ikizi namurya ahubwo gitandukanye n'icyo birabamaze ntubizi se ngo uyu ni umwuga kuko kugira ngo ube umuganga mwiza akazi kawe ukanoza ukihugura ukaba umuntu nyine uri punctuere utunganya inshingano zawe aha rero ugomba kugira plan ya trading niba ari bisaba kubyuka saa 11 buri munsi ukazibyuka niba ari igitabo ugomba gusoma wenda kabiri mu cyumweru ukagisoma ukagira plan yo gukora ku kazi sibyo habonye amasoko atandukanye n'igihe abera avuga uti ngenda nzajya nkora rya soko wenda nk'urugero rya saa mbiri kugera saa 11 z'umunsi ibyo bikaba kuva ku wa mbere mbese ukagira plan ifatika icya nyuma rero batubwira batugiraho inama Sama baravuga ngo remember that forex market is neutral. Iri soko riri netre. Yeah, riri netre. No kuvuga ngo rero iyobowe n'abaki n'abantu baririmo bakora ya trading. Yeah. Kandi twaje kubona yuko iri soko riyobowe n'abantu b'amafaranga menshi. Menshi cyane, yeah. Rero aho uri bube no kuvuga ngo icyaba cyose rurimo ugomba kuba wabona ngo ugire umutima wo kucyakira. Ngo wakoze imibare Sam wowe urumva ukavuga uti iri soko riraza gukora seri ibintu byose ubona byuzuye mu mwanya nk'iminota nka nyuma y'isaha imwe ugahita arikora bayus ibyo bintu rero udafite umutima wo kubyakira n'abandi bantu batwumva ntabwo waba uri consistent muri aka kazi ntekereza ko iby'ibanze byinshi tubibabwiye byinshi cyane kandi bibuke gukanda subscribe kandi na like ndetse rero kuri ka kazugira Samu yagakomojeho kagira amatwi hasi iruhande rwa subscribe ntekereza ko tubahaye ubumenyi bwiza bwinshi kandi ibyo tubahishiye nibyo byiza kurushaho
bashimire cyane abadukurikira bashimire cyane baduha ibitekerezo nabifuza ko wenda hari topic runaka tuzaganiraho twebwe nka digital wealth Rwanda by'umwihariko nta kibazo muri iyo nzira muri iyo domain iri digital kwinjiza amafaranga mu buryo buri digital nta kibazo cyo gitekerezo cyawe tuzacyakira sawa ya turi kujya mu nzira ya digital so ibintu byose bijyanye na channel yacu ikintu kiri digital wealth icyo rwose tuzagikoraho twishimye kandi nabo bishime tuziko abadoza ku mutima na ariko samu wenda turangiza hari abakire numvishe ngo muri uno mwuga wanakiza abantu ntibibuka ba ari umutipe w'umunya South Africa muto umwana w'imyaka 23 ndakeka aramubonye yego millionaire ngo sandiri shize nimugeze kumva nigeze kumva minsi shize bikomoza ubundi babyita ngo ni self made millionaire umuntu wawumva uko yabigenje nta handi yakuye ahubwo yafashe duke twe atubyaza utundi birangira abaye miliyoneri mu madolari ye kandi ibintu akabikora neza so tugezeho nk'urwo rutonde twumve urwo rutonde rero abantu babaherwe cyane muri uyu mwuga ngo baboneka cyane muri South Africa ngo hari uwo bita Jaburani amazina yo muri South Africa nayo abari hatari Jaburani ngo ngakora Ura nabyo basoma yacu mu mvakaza ariko anuwa bita Ref Wine ari Sandiri Shizi wo ngo abantu baranamuzi cyane we yubatse izina ye yahisa nakora ishuri aryita Forex Institute ku buryo ibyiza byo bimwoga nk'ibi turi gukora uramutse ubonye ahurira wireka abandi hereza abandi amakuru nawo bibere uko ka cyane yuko wa mugani wawe amafaranga avayo ntabwo ashira yo ntabwo ashira aracyari yifumbire rwose amafaranga aracyabonekanye hari n'ubundi yitwa ngo ni Lolis Chakarane amazina yabo ni atari amazuru ariko ugiye kureba urutonde rw'abanya South Africa baba miliyoniya mu madolari bakora akazi ka forex trading ni benshi cyane icyo rero kikaduhiwe umure rivuga ngo ntabwo ari umwuga watunga umuntu byo kubaho ntabwo ni umwuga watuma umuntu akira bose abantu babimenye ni umwuga wakiza kandi natwe ntabwo tuwurimo kugira ngo tubeho ahantu twerekeza turagira ngo dukire ibyo bita gukira ariko ntabwo n'umuntu avuga ati ibintu bikenerwa mu isi umuntu ashobora kwihereza rwose akavuga ati nanjye arantu ngeze ni icyo cyerekezo dufite kandi ni intego yacu kandi dusaba n'abadukurikiye nabo kugira iyo ntego cyane rwose ntabwo tubereye kubaho gusa ahubwo tugomba no guhindura isi nk'uko bimeze kandi mwakoze cyane akoze cyane mukomeze mukande subscribe ahejo ibyo tubahishiye ahazaza ni byiza cyane kurusha aho tuvuye ciao ciao murakoze cyane sawa